ni wowe uhitamo uwo ushaka kuba we. Ibimenyetso 5 biranga kuri ikigoryi uri umwe mu abantu bafata nkaho adakwiriye icyubahiro na gike. Nibyo tugiye kureba. Ntabwo ndi buze kugutuka, gusa iki kiganiro kigiye guhindura uburyo ubana n'abandi. Akenshi mu bijyanye n'imibanire n'abandi, cyane cyane ku bwoko bw'abantu batandukanye, ubwo ntituvuga gutyo, tuba tuvuze ngo abagore, abagabo, abasore n'abakobwa. Hari ibintu 5 bizakubwira ko umuntu mubanye nubwo atabikubwira, ariko agufata nk'umuntu w'ikigoryi uraho utagira intekerezo, ndetse bikaba byagorana ko yaba aguha agaciro n'icyubahiro. Tugiye kujyana gake gake, gusa mu byitegeye amagambo ngiye gukoresha araza gukomeretsa abantu batari bake, ariko aragutabara igisuzuguriro cy'igihe kirekire. Nitwa Ismael mugisha, bahaye ikaze mukore subscribe, nibwo muzajya mubona ibiganiro rusange tubagezaho hano, ibiganiro bikwigisha buri munsi birihutirwa. Noneho reka tuvugisha ukuri, abantu benshi biratinda ko bamenye ko bafatwa nk'ibigoryi paka igihe ibintu byamaze kurenga inkombe. Bitandukanye nk'uko abandi bantu benshi babisobanura. Ibi ntabwo ari ubunyantege nkeya, ahubwo kuva mu bwana bwa buri umwe twabitswe ikintu kimwe. Abantu benshi tuzi ko kwigomwa cyane, gukorera abantu ibintu byinshi birenze ibikenewe, aribwo uba ubereka urukundo cyangwa se kubitayeho. Ndabizi neza ko ukeneye umuneke umwe, ariko kubera ko nshaka ko umenya ko nkwitayeho kuruta abandi, ndaza kukubaza niba nakugura igitoki cyose, iseri ryose ry'imineke. Tuba mu mayobera aho twibwira ko kwiyanga aribwo bigaragaza cyangwa se bigaragariza umuntu ko uri umuntu mwiza. Gusa ukuri nuko umuntu atakaza agaciro ke, agatakaza cyane, kandi agatakaza ububasha bwe ku munota wa mbere yerekeye kwiyubaha we ubwe. Ibimenyetso 5 byerekana ko wamaze kujya mu cyiciro cy'abantu bafatwa nk'ibigoryi ukaba utarabimenya. 1. Gusaba imbabazi igihe nta kosa ufite, cyane cyane mu byerekeye imibanire n'abandi, cyane cyane ku gitsina gore. Ubaye uri mu rukundo n'umuntu runaka ukajya usabira imbabazi amakosa utanakoze, uti umunyihanganire, byose ukabikora ugira ngo uturishe uwo muntu atarakara. Usanga ufata amakosa yakozwe n'abandi ukayiyambika kugira ngo wirinde impaka. Uko abantu bakwitayeho nibyo bigena ukuri kwawe, nyamara ntabwo uri kwibera umunyamahoro kuri wowe, ahubwo uri kugenzurwa. Mu bwonko bwa buri muntu wese, iyo umusabiye imbabazi cyangwa se usabiye imbabazi ibintu utakoze, uba umwigisha, uba wigisha ubwonko bwe bw'uwo muntu isomo rimwe, kandi iryo somo rikaba isomo ribi cyane ushobora kuzatanga hano ku isi. Ubu uri kububwira uti uko wiyumva nibyo by'ingenzi cyane, njyewe ntunyiteho. Nko ku bagore, nta mugore ukunda umugabo atubaha. Urubuga Life Compass ni urubuga rugira abantu inama ku buntu nk'izi. Life Compass Rwanda, ushobora gukanda kuri link nashyize munsi y'iyi video no muri comment, ubundi ukabasha kuba wagisha inama ku byerekeye urukundo, ubuzima, amafaranga ndetse n'imibereho. Wabona no kuri Facebook. Kuri urubuga uba ushobora guhabwa ubujyanama kuri WhatsApp yawe, SMS ndetse na email ukoresheje ibyo ngibyo. Byose bigakorwa mu ibanga, nawe umenya uwo uriwe, kandi ubwo ugahabwa ubujyanama bukubereye. Life Compass, habwa inama y'umunsi ku gihe, wirinda ko inshuti zawe zigushyira hanze cyangwa se zazagushyira hanze nyuma y'uko wazisangiza amabanga yawe. Montagne Rwanda ni igicumbi ukuraho ubumenyi, twese tukabana mu isi tujijutse. Ismael mugisha ni ukuba hafi muri urwo rugendo twatangije. Nizere ko wakoze subscribe. Nyamara umugabo usabira amakosa imbabazi akaba ari amakosa yakozwe n'umugore, umukobwa, icyubahiro wamaze kugitakaza tayari. Umuntu aba agomba kwishyurira ibyo yakoze. Ikimenyetso cya 2, urabigura, urishyura, bigutwara amafaranga ngo abantu bagukunde, bakwiteho. Abagore bakunde, bakwiteho. Nko mu mibanire n'abagore, abakobwa cyangwa se n'abagabo, usanga nk'umuntu ataza kukureba ngo mujyane ahantu utamuhaye ayikanzu nshyashya, utamushigishiriza inzara, cyangwa se umwishyurira ya moto, itike, utuntu twa hato na hato akeneye.
hanyuma wowe ibyo ngibyo bisobanura nko kuba uri umugabo mwiza uhamye, umuntu mwiza, muvandimwe. Oya, usa n'uri gutanga umusoro ngo ubashe guhabwa ububasha. Nk'urugero, umugore agusaba ubwishyu cyangwa se umugore ugusaba ubwishyu mbere yuko ahaboneka ku bwawe, uyu mugore ntabwo ashishikazwa n'ibyo umubwira, ashishikajwe n'amafaranga yawe, umufuko wawe. Ntabwo uri gutereta, uri kwishingira umuntu, yewe nta naho utaniye n'ikigo gifasha impunzi. Ibi turabibona byoroshye kuko iyo amafaranga yawe ashize, uburyo yakwitagaho buragabanuka, yewe bikayunga nk'amazi yabize, bigahinduka umwuka nk'aho bitigeze bibaho na mbere. Ikimenyetso cya gatatu ko bagufata nk'ikigoryi kidatekereza, kititekerereza, ubirika inyuma na nyuma y'uko bakubwiye ko batakigukeneye. Reka dufate urugero. Umusore ari gutereta umukobwa, ari gutereta inkumi, hanyuma nyamukobwa yamubwiye ko adahari, yamubwiye ko atiteguye, ndetse yamubwiye ko amufata nk'umuvandimwe we, ndetse uretse ibyo nta nubwo agisubiza ubutumwa bwawe igihe cyose. Ibyo binabaho no mu bantu basanzwe. Nyamara wowe nta kindi ukomeza kwandika, ukomeza guhamagara, ugerageza kenshi kumushimisha cyangwa se gushimisha abantu batanakwitayeho. Wibwira ko uri kwerekana ubunyangamugayo, nyamara ako nta gaciro gake. Ibintu wowe wita kuba utava ku bintu. Umuntu yagukeneye akora 50% by'intambwe ngo abigereho, nta nubwo uvunika. Ku muntu udashaka ko muhuza no guhuza nawe, imbaraga zose washora ni ibintu bikuzanira igisebo cyonyine gusa, nicyo utahira, nicyo cyura. Umuntu utabasha kurekura ibintu ngo abirenge agende, yisanga yarahindutse umusabirizi mu bijyanye n'amarangamutima. Nyamara nta muntu n'umwe witeguye guhitamo umusabirizi. Umusabirizi arakoreshwa n'ibyo ngibyo. Ukunda kurenza amaso ibintu, ukunda kwirengagiza ibintu bikubangamira kubera ko utitaye kubura abantu, kubura umukobwa cyangwa se umugore mukundana. Bingo. Ufatwa nk'ikigoryi nta nubwo turabigarukaho. Ni ibintu bidasobanutse kuba umuntu yagusuzugura ubundi ukamuguma iruhande, aguhisha ibintu umuguma iruhande. Usanga umuntu aguha bike gusa wowe akagutwara byinshi, nyamara umuguma iruhande. Atari uko umwizera, ahubwo kubera ko ufite kandi uhura n'ubwoba bwo gutangira bundi bushyashya ngo ushake izindi nshuti. Ubwoba bwambitswe uruhu rw'ubunyangamugayo no kwigaragaza nk'umwizerwa. Umuntu wanyawe w'ukuri aragenda, ubuzima bugakomeza igihe yumva ko amahoro y'umutima we yabangamiwe. Abadatekereza gutyo, bagumaho hafi bagerageza kwiyumvisha ko biriya byose bibangamira, biriya bimenyetso byose atari ibintu byo guhabwa agaciro. Gusa ukuri ni uko ibyo bintu utesha agaciro bikubangamira ntabwo bizashira, ahubwo niko bikura, bigakura nk'amenyo y'ubukana yiteguye kukurya. Ikindi kintu, ufata umuntu ukamusingiza, ukamushyira ku rundi rwego, nyamara we nta nubwo azi kubaho. Umuha ibyubahiro byinshi, ariko we biratandukanye. Ubuzima bwawe buhindukana no kubana nabo cyangwa se nawe, ariko we nta nubwo azi itariki wavutseho. Kuri wowe ni umuntu w'ingenzi, ariko wowe uri umuntu uri aho gusa. Wowe ubyita ko ari urukundo, uwo muntu muri inshuti, nyamara ntabwo ari uko bimeze, ahubwo uriyanga. Abantu turemwe mu buryo tudakunda abantu badusingiza, ahubwo dukunda abantu biyubaha, biteguye kuva ku bintu igihe babonye ko bayobye cyangwa se bayobye amahitamo. Ndagira unyumve neza mbere yuko dusoza. Kwigira agafu k'imvugo rimwe ntabwo ari ukwiyoroshya cyangwa se ubugwaneza, bimeze nko kwitakaza wowe ubwawe mu nzira yo kwemeza abantu, kandi abantu batitaye ko unahari. Ahubwo ibigoryi, ibicucu, abantu badatekereza bashora mu bantu babaho utuntu duto. Umugabo nyawe yishoramo mpaka abaye igihembo ku bandi. Umunsi wahagaritse kwinginga abantu ngo bakwiteho, ugahagarika gusabira imbabazi kuba uri cyangwa se waraje mu buzima bw'umuntu cyangwa se bw'abantu, ukarekera gushora mu bandi ngo bakunde bakwiteho, ikiruta ibindi ukareka kwiruka ku bantu batagushaka, icyo gihe uzasubirana imbaraga zawe. Nta muntu n'umwe ukunda umuntu utitekerereza. Bene ubu bwoko bw'abantu barabakoresha byonyine, ariko umuntu wiyubaha buri gihe azubahwa n'abandi. Ni wowe uhitamo uwo ushaka kuba we.
nshuti bakozi bacu, nishimira ko mugumye gukurikira Telemontagne Rwanda. Ikiganiro naha tugisoreje. Iki kiganiro wagikunze, manuka munsi y'iyi video wandike ijambo rigira riti duhereze ibindi. Nanjye ndashyiraho agatege, nshyiremo agatege dushyiraho kubahereza ibiganiro byinshi byiza. Ku kirahuri cyawe ahagana iburyo hariho ibindi biganiro wareba. Mwibuke mukore subscribe, birihutirwa.